Yesu nashimwe mwene data nshuti y'umusaraba dusangiye urugendo rujya mu ijuru. Turacyari ku ihema ry'ibonaniro duherutse kuganira namwe turebera ko isi n'ibiyuzuye byose ari byo Uwiteka isi n'abayirimo. Buriya bijya bibabaza Imana ibona abana bayo batazi umutungo wa se. Buriya Yesu yarazi ko papa wiwe isi yose n'ibiyuzuye ari ibye. Ako Satani arazaramubwira ngo isi ni yanjye ngabiri wonshaka, ariko Yesu yaranze ari kumubeshya isi n'ibyuzuye ni bya data. Ndashaka kukubwira ko isi ni ya papa, ni ya wayiremye. Amafi yo mu nyanja amoko yose ni aya papa, ibisiga byo mu kirere ni bya data, imbaho zo mu ishyamba amoko yose y'ibiti ni bya papa, ibirarashyamba byo mu parike ni by'Imana, ibiguruka mu kirere ni by'Imana, bigenda ku butaka byose nibye, izahabu ni feza nibye, iba mu munda y'isi nibye Uwiteka. Niyo mpamvu umuhanga Imana iguhaye ibintu nk'ibyo nyine ukabona aho ukorera Imana harabaye ntujya ku ruhande. Nasomye mu kuva 25 umurongo wa mbere ngeze ku wa gatatu, ariko nshaka nsome nk'uwa mbere. Haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli banture amaturo, umuntu wese wemezwa n'umutima we aba ari we wakira itura nturo. Umuntu wemezwa n'umutima we aba ari we wakira itura nturo. Imana itegeka n'ibyo batura. Iravuze ngo izahabu ni feza n'imiringa, ubudodo inguyu y'amabara yose, imbaho, impu, amavuta ayo kwisiga arayo, imibavu yo kosa, amabuye. Imana yanjye byarantangaje ibintu Imana yavuze ku baturo. Ariko umva akantu kitonderwa, umuntu wese wemezwa n'umutima aba ari we wakira ituro rye. Twe dufite ikibazo cy'uko abantu benshi bari mu izo nshingano zo kwakira amaturo batajya bemerera abantu bayazana ngo babikore ari bibavuye ku mutima, bakabahata ubundi bakoresha ubwenge, ubundi bakababeshyabeshya ku buryo babibakuraho basa nk'abibibambuye. Ariko Imana yabwiye Mose ngo ubanze ubwiza abantu kuri ibyo nshaka, ubabwire ko ngiye nshaka izahabu n'ifeza n'imiringa n'ubudodo, ubabwire ko nshaka ibintu byiza, baguhe impu z'intama n'izihene, baguhe impu z'inyamaswa zitwa tahashi, baguhe imbaho z'ibiti byitwa imishita, baguhe amavuta ahumura neza, irayo baguhe ibintu n'amabuye abaje. Ntiwamba mbese ntihugire ikintu wakira cyo hasi, kandi umuntu aguhe ikintu kivuye ku mutima. Reka rero mpamvu buriya mubona Bibiliya ivuga ngo abakoranye urukundo bazaba bamunezeza mu ijuru. Usanga abantu benshi batuye amaturo ntiyagerayo. Njye nakubwira ngo ntugatange ituro ritavuye ku mutima wawe. Ntuzigere na rimwe umuntu aguhata gutanga ituro ritakuvuye ku mutima, kuko nabyo uzasanga mu ijuru. Imana ntinabyemera. Kisha kuvuga muri ibi byose baje gutura amaturo bavuye ku mutima aza kurenga akenewe. Byarantangaje nabyo, yaje kurenga amaturo akenewe, amaturo aba menshi, maze ngo amaze kuba menshi ngo biba ngombwa yuko Mose avuga ati murekeraho ntimwongere. Ni ukuvuga ngo Imana ifite abantu bazana ubutunzi bukomeye. Niyo mpamvu rero nyasaba umuntu wese turi kumwe muri kino kiganiro kumusaba akajya turi muvuye ku mutima, kandi ukamenya ko iyo bikuvuye ku mutima niko biguhesha umugisha. Mwoye nsoma ko batanga amaturo uhereye mu gitondo kugeza nimugoroba, anaba yakira babuze aho bayashyira. Niyo mpamvu njya mbwira abantu ntabwo ari ngombwa kuniga abantu mubaniga ngo babahe amafaranga yo gukora, kubera yuko umuntu wamaze konera Imana umwanya yamaze kumenya icyo akora atanga ibirezo byo wamusaba.
ndagira rero ngo nkwinginge ufite umusaraba nawe mu muhamagaro wawe ukorera Imana uzajya ukorera Imana ibintu bikuvuye ku mutima ibintu bikuvuye ku mutima nibwo uzajya ukora ikintu cyose cy'uburyarya no kwiyoberanya no kwereka abantu ukagikore ujye ukora ikintu cyose kikuvuye ku mutima umutima wawe cyo utegeka ari cyo uzakora umutima wawe cyo utegeka ari cyo uzakora kandi Imana izabigufashamo Imana iguha umugisha kwifurije gutanga ituro kuvuye ku mutima nibyo uzagororerwa ituro Imana yishimira riva ku mutima wawe Imana iguha umugisha Imana ikugirire neza kandi ikubere uko wizeye.